Ubutumwa bukurikira: isuku n'isukura ni igikorwa cya buri munsi, si igikorwa cyarimwe. Mwabyumvise? Isuku n'isukura ni igikorwa cya buri munsi, ntabwo ari igikorwa cyarimwe. Ibyo mwabifashe? Isuku n'isukura ngo ni igikorwa cy'igihe kingana iki? Ni igikorwa cy'igihe kingana iki? Ni igikorwa cya buri munsi, si icy'igihe kimwe. Ubwo nibwo butumwa bugomba gutangwa muri rusange, tukumva yuko isuku n'isukura ari igikorwa gihoraho. Ubundi butumwa nanone ni uko fraîcheur ku ishuri ishingiye ku ngeso nziza zoroshe ariko zikorwa buri munsi. Murumva twabisubiyemo: ni igikorwa gishingiye ku ngeso nziza zoroshye zikorwa buri munsi. Izo ngeso nziza twavuze ni izihe? Ni izihe? Mumbwire. Ibikorwa bya buri munsi. Waza ku ishuri utakarabye? Buri munsi ni ugukaraba. Koza amenyo buri munsi, gukaraba intoki niba ugiye kurya ni buri munsi. Si byumvikana? Si ishuri rigomba gusukurwa ryari? Ni ibikorwa bimenyerewe bya buri munsi, tukamenya ko buri mugoroba, kubera ko tuba twazanye ivumbi mu birenge n'ibyondo, tukamenya ko nitujya gutaha turasiga dukubuye ishuri. Tugomba kumenya ngo ibyo kuriraho bigomba gusukurwa. Si isuku ya buri munsi? Ibyo nizo ngeso nziza zikorwa buri munsi. Iki ubwo ni ubutumwa rusange. Hari noneho ikindi cyagombaga gukorwa. Muribuka ko bamwe twafashe n'iki cyapa tugahagarara hariya bakadufotora. Kwari ukugira ngo tugaragaze ku mugaragaro ko dushyigikiye iki? Isuku. Hari ubutumwa noneho rero bugamije gukosora. Mwabyumvise? Hari ibyo twari tumenyereye, harimo ubutumwa bwo gukosora. Mu butumwa bwo gukosora rero harimo ibi bikurikira. Mwabyumvise? Hari ukuntu abantu bafata amazi abonetse yose bakumva yuko bakoze isuku. Ubutumwa bwo gukosora ni uko isuku itagerwaho n'amazi gusa, ahubwo hagomba kwiyongeraho n'iki? Mumbwire, icyakwiyongeraho ni iki? Isabune. Amazi n'isabune, ibyo tukamenya ko bigomba kugendana. Ikindi, aho kogereza ibikoresho ndetse n'aho kubyumukiriza byose hagomba kuba hasukuye. Hari umuntu utekereza ko yagenda koza isahani ngo akumva yuko yarangiye gukora isuku, akayirambika ahantu hadasukuye. Aho hantu hombi hagomba kugira isuku. Ni ukuvuga ngo aho kogereza harasukuye, aho gutekera harasukuye, n'aho kumukiriza ibikoresho hagomba kuba hasukuye. Kugabanya no kureka ibikoresho bya parasitike aho bishoboka. Muzi ko amasashe yaciwe, sibyo? Ikindi ni ukuvuga ngo ubu butumwa rero bugenewe abantu bose, ari ababyeyi. Mugomba kugera mu rugo mukabwira ababyeyi ko gahunda y'isuku n'isukura, ababyeyi muri gahunda za leta bafite Isuku Hose Campaign, abanyeshuri nabo bakagira umwihariko, bakagira fraîcheur ku ishuri. Byose twabihuza bikaba bishingiye ku ki? Ku isuku, sibyo? Abanyeshuri bazagaragaza ibihe bikorwa muri fraîcheur ku ishuri, ibibareba, uruhare rwabo. Kumesa. Vuga cyane uhagaze banakurebe, uvuga ibintu bitandukanye wumvise. Gukaraba, kumesa. Mutege amatwi, vuga witonze, ubitondeke neza. Mwamuteze amatwi? Gukaraba, kumesa, koza ibyo kuriraho. Koza amenyo. Ye, arakoze. N'abandi bashobora kudusubiza, sibyo? Reka mbabaze noneho. None ko muragera imuhira n'ababyeyi mukaganira nabo, ababyeyi bo ibibareba ni ibihe muri gahunda y'isuku n'isukura? Bo bazakora iki? Hagira abatubwira, abafite igisubizo. Haguruka. Guteka. Guteka harimo hari twabivuze, yabyibagiwe. Hagira umukosorera. Nta wabyumvise? Nibaza bakaba bazumenya muzavuga ibitari byo. Ababyeyi icyo bazakora ni iki? Gutegura ibyo kuriraho. Reka mbafashe byihute, sibyo? Twabonye ko ababyeyi, mubireba, ababyeyi mutege amatwi, ababyeyi bazakora igenzura, bazohereza abana ku ishuri babarebeye isuku ko bakarabye. Gukaraba bizakorerwa mu rugo. Bazabagurira isabune yo gufurisha imyenda, sibyo? Hari abana batoya nk'abo muri gardienne bagomba kuza babuhagiye ababyeyi babo, sibyo se? Sibyo, mwabyibagiwe? Ndabashimira rero kuba mwakoze gutega amatwi. Numva mwakwiha amashi tukabashimira. Okay, mushimire Teacher Murekezi, mumuha flowers. Flower. Mvuge.